Dukunze kumva umuntu abwira mugenzi we ati mbese wagiye ukizwa, cyangwa se tukumva ngo uriya arakijijwe. Gukizwa ni iki? Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 13 aravuga ngo niwe wadukijije ubutware bw'umwijima akatujyana mu bwami bw'umwana we akunda. Gukizwa rero ni ukuvanwa mu butware bw'umwijima ukajyanwa mu bwami bwa Yesu. Reka turebe amagambo Yesu ubwe yivugiye. Muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 3 kugera ku wa 4, Yesu aravuga ati umurinzi w'irembo aramwugururira kandi intama zumva ijwi rye. Ahamagara intama ze mu mazina yazo akazahura. Iyo amaze kwahuriza zose azijya imbere, intama zikamukurikira kuko zizi ijwi rye. Naho muri Yohana 15 umurongo wa 19 nabwo Yesu yaravuze ati iyo muba ab'isi, ab'isi baba babakunze. Kuko mutari ab'isi, ahubwo kuko nabatoranyirije mu b'isi, nicyo gituma ab'isi babanga. Muri iyi mirongo yose tubonye Yesu nk'umwungeri uza agatoranya intama ze, akazikura muri sisiteme zari zirimo, akaziyobora aho ashaka. Uko niko gukizwa. Yesu adukura mu butware bwadutegekaga akatujyana mu bwami bwe. Umuntu ni ikiremwa gihora gishaka kugira ubutware gitegeka nabwo kikabwiringira. Ndetse n'abavuga ko batizera Imana hari ubundi butware bubategeka bumvira kandi biringira. Hari abiringira ibishushanyo n'ibibumbano, abandi bakizera ibiti cyangwa inyamaswa, abandi bakizera amafaranga cyangwa imbaraga za politiki n'ibindi n'ibindi. Hari n'abiringira amahame yavuzwe n'abantu b'abahanga cyangwa abakomeye, bakumva ko ayo mahame adashobora guhinyuka, bakayiringira bakayakurikiza. Ayo mahame niyo aba ababereye ubwo butware. Muri rusange rero, ikiremwa muntu kibaho gishaka kugira ubutware bukirenzeho cyiringira, nticyumve gituje igihe ubwo butware bwaba budahari. Imana irema umuntu ikamushyiramo iyo nyota rero, yagiraga ngo umuntu ayizere ayiringire. Nibyo Pawulo yavuze mu byakozwe n'intumwa igice cya 17 umurongo wa 27 ati kugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye, kandi koko ntiri kure y'umuntu uwo ari we wese muri twe. Aba bo yari asanze baragerageje kwihimbira ibintu byinshi byababera ubwo butware, ariko barananirwa, bubaka igicaniro cy'Imana batari bari kubasha kumenya, ariko bakabona ko ariyo mu by'ukuri ikwiriye uwo mwanya wo kwiringirwa. Niko kubabwira ariya magambo rero. Umubwiriza igice cya 7 umurongo wa 29 waranditswe ngo dore icyo nabonye gusa ni iki, ni uko Imana yaremye umuntu utunganye, ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Mu gihe Abaroma igice cya 10 umurongo wa 3 Pawulo avuga ngo kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Ibyo bihimbano byinshi rero umuntu yishakiye bimuzanira kurimbuka. Yakobo mu gice cya 1 umurongo wa 14 yaranditse ati ahubwo umuntu wese yoshwe iyo akuruwe n'ibyo ararikiye bimushukashuka. Nuko iryo rari rirakura rikabyara icyaha, ibyaha nabyo iyo bimaze gukura bikabyara urupfu. Ariko rero Imana ntiyaretse umuntu, ahubwo imbabazi zayo zateye Imana gushaka umuntu. Muri Luka igice cya 19 umurongo wa 10, Yesu yarivugiye ati kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Ubu ni bwo butumwa bwiza bw'agakiza, ni naho iyi nzira y'ubukristo itandukanira n'indi myizerere yose. Imana yashatse abantu. Mu yindi myemerere yose abantu baba bashaka Imana, ariko Imana yaradushatse muri Kristo Yesu watwitangiye ngo atwunge n'Imana. Imana niyo yadushatse, si twe twayishatse. Imana iranshaka, nawe Imana iragushaka, si ibya bamwe. Pawulo yandikiye Tito ati kuko ubuntu bw'Imana buhesha abantu bose agakiza bwabonetse. Ati butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi, bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka, twubaha Imana mu gihe cya none. Ni ngombwa rero ko twakira ubwo buntu kugira ngo dukizwe. Twe kuba nk'aba batumirwa babi banze kuza mu bukwe bw'umwana w'umwami kandi bari babutumiwemo. Tugomba kandi kwirinda kumera nk'uwatumiwe ariko akabutaha atambaye umwambaro w'ubukwe, kuko yabusohowemo akabohwa akajugunywa hanze mu mwijima. Ni ngombwa ko twemera gutegekwa n'Imana mu bwami bwayo.
Abaroma igice cya 6 umurongo wa 19 aho uravuga ngo ibyo mbivuze nk'umuntu kubw'intege nke z'imibiri yanyu, kuko nk'uko mwahaga ibiteye isoni n'ubugome ingingo zanyu kuba imbata zabyo bigatuma muba abagome, ariko nanone muha gukiranuka ingingo zanyu kuba imbata zako kugira ngo mwezwe. Biragaragara rero ko tuva mu bubata bw'umwijima tuba imbata zo gukiranuka. Uko niko gukizwa. Kumvira Imana cyangwa se kwemera kubaha ubutware bwayo bizana ubugingo buhoraho. Umurongo wa 23 mu gice cya 6 cy'Abaroma haranditse ngo kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Ahari nawe waba ushaka ubwo bugingo buhoraho. Intambwe ya mbere usabwa gutera ni ukwizera Yesu. Niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Ibyo byanditse mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 9. Niba rero nawe ushaka gukizwa, izere Yesu Kristo maze umutumire mu buzima bwawe, umusaba kubera umwami n'umukiza. Sengana nanjye iri sengesho. Mwami Yesu, ndagushimiye ko wapfiriye ibyaha byanjye. Ngwino ube mu buzima bwanjye buyobore, umbere umwami n'umukiza. Unyuzuze umwuka wawe wera kandi unyobore mu bugingo buhoraho. Ndagushimiye Mwami Yesu ko unkijije. Amen.